imvugo yiwe ni hame tegereza umunsi n'isaha ugari data wabivuze bisoshika n'umugabo munyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye na ushobora kugara njyemba numva nyine imana nta busobanuro ifite nta kintu ushobora kuvuga kimwe gishobora guhita gisobanura imana ukwiri aleluya njye niko mbitekereza hanyuma ijuru rero igorogota habaye iguranwa ryera kubw'amaraso meza azira inenge njye wari ikivume mpinduka umugisha kubw'ayo maraso narababariwe njye wari uwo gupfa ubu ndaririmba kubera urukundo rwe nahawe imbaraga niyo mpamvu bitangaje yesu yaradupfiriye ntago rwari kuba rwiza kuri twebwe rushobora kuba rwiza kuko nyine hari yaraducunguye ariko nanone ni rubi turizera ko mumeze neza kandi ko muri n'amahoro ikaze kuri 10 to 10 TV ni RNB na jaja umukamezi udasimburwa ubizi ubishoboye kandi ubikora neza muri benshi batandukanye turi kuri Quiet Haven Hotel Nyarutarama uyu munsi niho twaherewe umugisha wo kwakirira giramata amashyo amashangare umeze ute ni meza biracamo yego makuru y'iminsi amakuru ni meza umwaka utangiye ute neza cyane abantu bamaze kukumenyera nk'umwe mu baririmbyi beza dufite hano mu Rwanda kandi bakiri batoya ugeze bikubwira cyangwa ntabwo wemera ko nawe uri umuririmbyi ndi umuririmbyi uririmba indirimbo z'imana yego so giramata reka tukwakire turirimbire ubundi tubone kuganira nabonye ufite indirimbo nshyashya yitwa urupfu rubi ngira ngo iyo ndirimbo ya mbere yawe wahereyeho turaza kuyiganiraho gatoya ndetse n'indi mishinga itandukanye ufite gusa hagati aho kugira ngo nawe unashyuhe ndashaka utwinjize mu buhanzi bwawe ho gatoya ubundi tuganire tumeze neza umwanya ni uwawe murakoze cyane nakoresha iyanjye cyangwa uko ubishaka reka mbaririmbire indirimbo ya Niyo Bosco yego aho iyo neza nurengera cyangwa si iyo ushimye nushimagiza aho ntujya ubona ishitamba maze ukajugunya n'urwo wari wambaye mbwira aho ntibishimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura ari ihurizo ko mboni isi tutapfuna ho isi wowe iyo ubibonye ukora iki aho ntuzi kuzatura nk'umusozi mbwira ubwo ntiwibwira ko wagezeyo maze ukihenura kuba wasizeyo kandi ukirwana kugeza utakiriho
ubigenze ute ambwira ubigenze ute. Jambona ku biganiro byawe aravuga bati aririmba nk'amarayika. Ugiye ubona nkawe? Iyo ubonye titre nka ziriya ubyakira ute byumva ute? Ya ni ibintu bishimishije cyane, ntabwo bisobanuye koko ko byawe ntariko biri, ariko nyine ni ikintu gishimisha kuba wumva umuntu atanga urugero rwa marayika. Marayika twe ni umuntu mwiza kuri muntu uwo ari we wese, rero kugereranya nawe ni ibintu by'igikundiro biranshimisha cyane. Yego. Kandi bavuga ko mu ijuru tuzaririmba cyane. Ubwo rero ibaze waririmbye nka marayika ku isi ari mu ijuru ko yaba aririmba. Byari byiza cyane. Ujye ubitekereza? Ya. Imana uyitekereza gute cyangwa wumva ijuru bizaba bimeze gute? Wenda uracyari muto ya simbizi, ariko uko biri kose ngira ngo ujye ubitekereza ukavuga uti Imana ahari nshingiye ku byo wakoze hano mu isi wanza mu ijuru hari ukuntu bizaba bimeze, wowe ubitekereza ute muri rusange? Nkurikije ibyo twagiye dusomerwa n'abakuru cyo bayigenda ibivugaho, njyemba numva nyine Imana nta busobanuro ifite, nta kintu ushobora kuvuga kimwe gishobora guhita gisobanura Imana uko iri. Haleluya. Njye niko mbitekereza. Hanyuma ijuru rero, ijuru nkurikije icyo ibyo badusomera byumvikana ko ijuru nyine ni ahantu heza, tuzabona bya bintu byose tutigeze tubona aha mu isi twe tubona. Ntago nahitamo mpamya ngo niko bizagenda, gusa nkurikije ibyo ntekereza n'ibyo numva mu ijuru ni ahantu heza, hari ibintu byose nyine twebwe twakabaye dufite aka kanya. Girama, uracyari muto mu myaka. Twaganiriye umbwira ko wiga mu gatatu w'amashuri yisumbuye, ubwo imyaka ibaye myinshi nabajya kuri 18 igerayo iri kuza. Abakobwa murango mujya muvuga imyaka yanyu turayivuga. Epui ku myaka ufite gukora umurimo w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, hari abatabyakira bakumva ko wakora indirimbo hari nibayumve, ubundi kuki nk'umwana nkawe nkagira amata wahisemo indirimbo zo kuramya Imana aho guhitamo indirimbo zisanzwe z'urukundo? Hari na wamenya wabona hari uwo wakunze, hari uwagukunze, cyangwa hari abo ukunda, cyangwa wabona hari inama watanga kuki nyine gukorera Imana ku myaka yawe mito ufite cyangwa mike? Kubera iki mu gihe turi kubona urubyiruko hano hanze hari ukundi kundi bimeze? Aho ngaho gusobanura icyo mbere na mbere, nshobora gushimira abavandimwe, okay, umuryango wanjye muri rusange. Yego. Ndavuga ababyeyi. Umwana iyo akuze agakurira mu kintu akura aricyo kintu azi cyane, icyo watojwe nicyo kuriramo. So njye rero nakuze nkurira mu itorero, nakuze mbona abandi utabaririmba bituma nanjye nkura mbikunze. Guhitamo kubikora nta kindi kintu kidasanzwe cyatumye mbikora, nakuze mbibona. Hanyuma nanjye rero ntekereje mbona hari ubutumwa nshobora kugeza ku bantu, kandi ubwo butumwa ntabwo nabunyuza mu ndirimbo nka ziriya. Hari nagombaga gukoresha gospel kugira ngo mbikore. Ya rero niyo mpamvu nakoze gospel, nta kindi kintu kidasanzwe gihari ngo siko ntakoze biri ahubwo nibyo nakuriyemo, kandi ari n'ubutumwa nashaka gutambutsa byagombaga kunyura muri iyi gospel. Yego. Ubwo tukiri aho ngaho kuriye muri family imeze gute? Y'abakristo. Yego. Mwabonye gukora kw'Imana, hari nk'ibintu wibuka ukavuga uti Imana ishimwe cyane cyane ariko kubwawe ku myaka umaze kugira, wenda se nanjye gutanga urugero rwa Samuel, ariko ubanza narwo ndukoresheje ntaba nibeshye. Iyo ubonye iyo mirimo yose, uyu munsi niki wabwira abana batoya, wenda utarinjira gato ku ndirimbo yawe wumva Imana nyine bakumva nk'aho ari igihu? Hari abana mungana njyango ku ishuri ujyibibona wumva Imana bakumva ni igihuha. Iyo Imana ibabuza kukira abasheri bakiri batoya, si uko ajya bivuga yibumva ibindi bavuga ni ibihe? Tuzagenda twungikanye bati iyo Imana ibuza abana kugira abasheri, icyo ni icya mbere.
Imana ibuza abana kwambara uko bashaka. Kugira ibyo banywa nyine ibintu nk'ibyo. Ni ibintu byinshi umuntu atakwayakora niba senga. Yego. Wowe by'umwihariko niki cyagukuri ukavuga uti wewe usibye kuba kuri mu muryango wa Gikristo. Urumva bishoboka kwenda ni umugo bari barasenze bagusaba Imana nta wamenya ariko byumwe ko niki cyagukuri uvuga uti Imana. Noneho nirijwi wamaye kuko ndakeka n'ahantu wabyize. Imana wamaye kuririmba nka marayika kuko nzayikoresha nka marayika wawe. You know ni igice cy'umwihariko. Ikintu cyatumye gituma nkunda Imana? Cyangwa cyagukuri gukunda Imana uvanyemo kuba warakuriye mu muryango wa Gikristo. Imana ni igitangaza. Imana ishobora gutuma uyikunda. Yego. Bitakabaye. Ushobora kuba uri mu bintu uri gukora runaka. Ugakunda Imana ntabwo ari umuntu uzanga akora ikintu yireba ngo tubona ko ari Imana koko. Ariko mu by'ukuri hari ibintu ubona ukabona nyine ntago ufite uburyo cyo wabisobanuramo. Ni ukubera Imana. Se rero ikintu gituma nkunda Imana ni uko ari inyembaraga. Hari ibintu byinshi nagenshamo kubera yo. Ntekereza ko niyo mba ntarakuriye muri uwo muryango wavugaga nabwiraga mu rugo uko byo yenda kose nari kuyikorera kuko nangera ibintu byinshi yankoreye. Ntekereza ko ari n'ibyinshi bisigaye izankorera. So rero nta mpamvu mfite nakubwira ngo yatumye nkunda Imana cyangwa nkunda Imana. Nuko ari inyembaraga irakora. Ariko ufite ikimenyetso kirenga kimwe cyangwa bibiri cyane kuko ari imvura kaje. Yeah. Dufite ibimenyetso birenga kimwe. Inyemeza yuko asangirira neza. Wow. Yeah. So twagiye rero ufite indirimbo nshyashya urupfu rubi. Banza turirimbireho gatoya ubundi tuyiganireho. Nabonye indirimbo ifite message iremereye. Umuntu atakeka ko yava mu mwana nkawe ariko ngo Imana ijya ifata abiyita abanyabwenge ikabagira abaswa ngo kugira ngo atagire uwirata ubwenge bwe kuko niko tebo bose babireba yaririmbye. Turirimbireho gatoya ubundi dukomeze tuganire muri rusange byinshi bitandukanye. Murakoze cyane. Satani yibeshye ko anyishe birangiye akoresheje igiti cyeri imbuto ntiyamenye ko hari ikindi giti cy'umusaraba wa Yesu kizanyiza urupfu. Igorogota habaye iguranwa ryera kubw'amaraso meza azira inenge. Nje wari kivume mindu kumugisha kubw'ayo maraso narababariwe. Nje wari uwo gupfa ubu ndaririmba kubera urukundo rwe nahawe imbaraga. By the way, ngiye by'umwihariko indirimbo narayikunze. Ubwo sinzi abakunzi ba Ten TV uko bimeze ariko ndakeka nabo bimeze ukuntu barayikunze. Girama, kuki urupfu rubi kandi urupfu rubi rwa Yesu? Kuki ariko waturirimbiye nyine juste? Kuki urupfu rubi kandi urupfu rwa Yesu? Kuki atari urwa Mose, you know, atari urwa Aburahamu, atari urwa Dawidi? Ubona ko ari abantu bakomeye cyane. Kuki urwa Yesu nyine kandi urupfu rubi? Niyo mpamvu bitangaje. Yesu Yesu yaradupfiriye. Yego. Ntago rwari kuba rwiza. Kuri twebwe rushobora kuba rwiza kuko nyine hari yaraducunguye. Ariko nanone ni rubi kubera ko rwaramwangije cyane. So rero ya
ntabwo nzi ikintu nabisobanura neza cyane ngo uhite ubyumva ariko nyine Nirubi. Ati kubera igiti arya kimbuto akoresheje igiti cyere imbuto ntiyamenye ko hari ikindi giti cy'umusaraba wa Yesu Kristo yego kizankeza urwo rupfu none se birashoboka ko Satani yashuka aburungano rwawe wenda tukabakuru yadushuka da ariko se mwebwe abana birashoboka cyane cyane ku buryo Satani afite imbaraga yego yego rero wowe ahubwo ni wowe bishobora kugora ko yagushuka kubera yuko ushobora kuzi Bible ariko hari umwana umeze nkanjye udasoma Bibiliya nta kintu nyine azi kuri Bible cyane rero kuba Satani yamushuka ni ibintu byoroshye pe rero Satani yagushuka yego girama iyi ndirimbo wowe ukiririmba ikwereka shusho ki ku mana ndetse n'imyaka abantu bakabaye dufite kugira ngo tugumane n'Imana kuko urumva message wayirimbye umuntu akeka kuri umuntu mukuru cyane akeka kuri umunyamwuka cyangwa ku rusengero uba mu batumishi abatumishi urabazi abinginzi abinginzi burabazi rero wagira ngo bamubinginzi abinginzi nibo bavuga ati mana ibi bintu turabyanze none na uti Satani mbega kuvuga uti Satani reka mubabwire ko ye kubatera ubwoba ubundi kuki wahisemo nyine kubwira abantu ko Satani adakwiye kubatera ubwoba wenda ko kantu adakwiye kubatera ubwoba kuko ravuze uti Satani yibeshye ko sibyo urumva yarishutse sibyo kuko nyine amaze kumenya ko hari Kristo cyangwa hari umusaraba wa Kristo kuko anacheka ni mu sinzi ivanjili ariko bavuga ko urupfu rwaje uzanywe n'umuntu umwe kandi n'agakiza kaje kazanywe n'umuntu umwe ariwe Kristo rero uko kwibeshya kwa Satani kuki bashatse kubwira abantu ko Satani yibeshya binduka gusa ngo bamara ubwoba kuki wamaze kuki bundi atumaze ubwoba muri iyo ndirimbo yawe nakubwira ko hari Imana hejuru ya byose hari Imana niyo mpamvu Satani adakwiye kudutera ubwoba yego abafite ubwoba se nibushire kubera ko dufite umurengezi yego byose yego hari n'indirimbo ya ufite maze kwandika cyangwa uri kurepeta muri iyi minsi yego irahari muri studio yitwa nagwemera nagiye kumenesha amabanga ho gatoya ariko niko bimera so indirimbo yakiriye ute ko abantu wabonye comment nuko iri kurebwa wabyakiriye ute nkawe ugira amata kundirimbo yawe ya mbere birashimisha cyane kuba ufite ubutumwa ukeneye gutanga no kuba bwagera ku bandi bantu ni ikindi kintu kuba nge nabitekereza ni kimwe no kugira ngo abandi bantu babyumve ni ikindi so rero byaranshimishije cyane kuko babasha kubyumva yego bakanabiha agaciro ntekereza kuko byagenda kose bigomba no kubafasha rero indirimbo narayikunze kuba ari indirimbo ya mbere gakora gutya mukayikunda ikazana bafasha ni byiza cyane kuri njye binyirika ko ntago navunikiye ubusa yego ujya senga ku ishuri ariko mu bizami twajyaga dusenga ujya ubikora ndabikora kuki ubikora kugira ngo nsenge iyo ndi gusenga nsenga kugira ngo nongererwe imbaraga yego izo mfite nongererwe izindi bitewe n'ikintu runaka aho ndi situation ndimo mba nkeneye izindi imbaraga ziturutse ku Mana niyo mpamvu nsenga so akandi karirimbo kamwe mwanya n'uwawe twahaye kuri Niyo Bosco tuzaho wowe sinzi aho ugiye kutujyana ariko n'ubundi za message n'ijwi ryiza kugira ngo n'ubundi tubane burusheho kugenda neza imvugo yiwe ni hame
tegere umunsi n'isaha ubwari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye na ushobora kugara imvugo yiwe nihame tegereza umunsi n'isaha ubwari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye na ushobora kugara wow. Gari data wabivuze